mu rugo baranyanze kwanza basa nkaho banyirukanye bararakaye cyane noneho ni inama bambwira ubifuza umwana ujya kwiga muri university nshatu ndi mugore byagenze bite wowe bite ayo makuru ari wabonye hari icyo wabubiziho namumenye muri etenseri mumenye agiye muri reyo mumenye avuye muri ragiye muri aperi avuye murumva yagendaga turagusuje ukurikiye Moriox Media nkubite ko ndi TK Big Sister Mama Africa Queen of the Mic turi kuri Galaxy Hotel urabona ko ari hotel nziza cyane mu mujyi wa Kigali mu Kiyovu ariko kandi niburi niburengerazuba muri Rubavu ku Gisenyi ku mazi ushobora gusura Galaxy Kivu Hotel maze ubuzima bwawe bukagenda neza gana TK Shop ubashe guhaha umwenda mwiza nk'uyu ndavuga madila meza cyane ikindi kandi tugwe n'amavuta meza yo kwisiga kugira ngo uruhu rwawe rubashe gusa neza kandi udakoresheje amavuta mabi yangiza uruhu rwawe ahubwo ukoresha amavuta ari naturel akoze bimera abasha gutunganya uruhu rwawe nahandi ni muri TK Shop muri Chic -3 umuryango ni A002 urahamagara iyo nimero ureba aho hasi tuguha ikaze mama Ramzi merci beaucoup umeze neza ego umeze neza uyu mubyeyi mureba hano ni umubyeyi w'abana batatu akaba afite umwana mukuru w'imfura yitwa Ramzi ndetse n'abana babiri b'impanga tubaza kuganira ku buzima butandukanye aho kandi tugiye no kuri the twins ikiganiro muzayamureba kuri the twins show ikiganiro muzakurikira kenshi kivuga ku buzima bw'impanga reka dusubire inyuma gato turebera mama Ramzi amazina ye bwite ndetse n'ubuzima bwe muri rusange amazina yanjye bwite nitwa Uwineza Konsore amazina nawe n'ababyeyi banyengeraho iryitwa Naila Naila umaze kumusilamu nago navuga ko nagiswe maze kumusilamu n'izina niswe kera kuko mfite famiye y'abasilamu ni shangazi wari nyise yego yari umusilamu kwita Naila yego ndanarigumana kugeza uyu ndanarigumana kugeza uyu yego tugiye muri background ya nyuma y'ubuzima bwawe mu rugo byemeze bite nari umwana navuga ngo ibyo nibuka nuko nari umwana warezwe navuga ngo naratese cyane niko nabyita kuko baranitesheje kubera ko nari n'umwana wa nyuma nari bucura urumva iyo uri bucura ukuru usanga buri mwana buri mukuru wawe cyangwa abashaka kugufata abashaka kugira gute ya mvuka no mu babyeyi bari kuze ari bakuru urumva ngiye umuntu nkurikira yandushaga imyaka 8 ndibaza mbanza bari bazi ko batari batazabyara naje mbanza ari nka surprise yego urumva nyine nta kesha abana banyuma baza batunguranye na banyuma bararanyibagiye bararekeye pe naratunguranye urumva ngiye nakuze ndi n'umwana utazi kuvuga ngo nzikura karacya kuba baremera gute mbese ubuzima bwanjye bwari ubwo guhora nseka nta kintu nitagaho ngiye niko nabyita niko nguko nubwo buzima bwanjye yego icyo gihe mwabagaga nahe ubundi navukiye Rwamagana hari ya misiyoni mpiga amashuri abanza ubwo ntabwo naharerewe cyane grand frere yahise antwara aba inaha Kabeza niwe wandeze niwe wankurikiranye ibintu byose amashuri yisumbuye nabwo natsinze primaire banjyana Saint Aloys Rwamagana yego niga nk'imyaka ibiri uwa gatatu mpita njya kwiga inahate n'i Kigali nyina mpava muri troncome banyohereje kwiga Igisenyi niho narangirije secondaire Igisenyi mu mujyi wa Gisenyi se buriya dutangira ntabwo twavuze yuko ari n'umugore wa captain w'amavubi Niyonzima Haruna akaye nawe papa w'abana be batatu nkuko twabivuze ni nawe wahuriye na Haruna niho yamboneye uko njyewe nziko ahubwo njyewe nari nziko uri umunyagisenyi oya abantu niko babyibaza kuko urumva nahabaye igihe kinini urumva nahagiye mu wa kane ntiga imyaka itatu ego hariya noneho urumva iyo ubaye ahantu imyaka itatu abanyeshuri tuba twariganye baba ari bene wabo bamwe abandi ari inshuti zabo n'abantu baba barakuranye ubwo urumva abantu benshi bumvaga ngo narongoye bakagira ngo niho mvuka simbiza ariko
ntago nta numuvandimwe wacu uhaba ntano wahabaye uvuga ngo igize naho washatse tuvuye mu buzima bw'ubukobwa uri muri seconde urangije seconde uri kugisenye uti Haruna niho yamboneye umunsi wa mbere Haruna kubona yakubonye umunsi wa mbere urabona undi nari nsanzwe nkunda ibintu bya football ukundaga football cyane akubwira ukunda football bari bakiko cyo akunda football ntago mbize ubundi mbanza ahubwo nari cyabahungu kubera ko ntago nari mfite karakteri z'abahungu cyane nka rukuvuga ngo ekipe iyo yajyaga gukina na iratarimo ntago byacagamo no mu bahungu wakinagamo muri football umufana umufana n'abakinnyi barajyaga kunyisabira kwa directeri kugira ngo nyine last kujya kubafana ubwo rero urumva cyo gihe hari habaye match y'abafana ba Rayo n'abafana ba APR bya bindi by'abanyeshuri nyine byabaga ari match ikomeye tujya gufana yari yabereye ahantu bita gacuba noneho Haruna ndibaza icyo gihe bari baravuye neri muri Suwede niho yambonye bwa mbere none ni kera urumva nari nigaga 5M icyo gihe noneho yari bari bavuye muri Suwede we na ide umuti umwana witwaga ide wakinaga nawe yego ndamuzi naye mbanze bari bavuye niba ari mu myitozo niba bavuye mu byo kwigira umupira bari bakiri batoya noneho ubwo baza kureba iyo match njye ntago namubonye uwo munsi we arambona urumva nabaga niruka ngira ute mfana aza kubibwira umuhungu twiganaga nawe wakinaga umupira aramubwira ati uriya mukobwa bite n'ibiki ashaka kwiteretera mbanza urumva ariko ntago yara yumvaga ko ari ibintu byageze hano ubwo uwo mwana arabimbwira ati hari umuntu witwa Haruna gukena gutya numvaga ari ibintu biguruka ahubwo yari ari muri etenseri uya nibwo yari agiye gutangira mbanza ibintu babaga bari mbanza ibintu by'amahugurwa yo kwiga biriya by'amakademi n'ibiki kuko akademi yari nayirimo ubwo nyine naho ngaho nuko abimbwiye nkumva nyine ni ibintu bidafashe kuko sine nanamubonye akazajya ahamagara telefone kuko yagira afite telefone icyo gihe ehe yari umusitari hari ngiyeho ngo ehe narinze ano urumva ibintu bya telefone ni ibintu byari bitari byacu akazajya ahamagara umwana twiganaga ati wampaye nayira agahita ambwira ati nayira ntago turi kumwe twatandukanye umuntu nta telefone ugira nta niyo nagombaga kugira cyo ahubwo vuga ngo yarinza asubira mu France icyo gihe yahise ajya muri bya bindi byo bari bagiyemo mu France byo kwiga iby'umupira yasubiyeyo njye tutabonanye ahubwo ubwo igihe namubonye bwa mbere n'amaso yavuye mu France ageze ku kibuga cy'indege hano mu Rwanda i Kigali ego ahamagara baba ko bwatwiganaga nicyo gende nuko nta telefone agiraga urukundo yarujya yaruvanye igisenyi arujyana mu Faransa ararugarukana eh monsieur captain salute kabisa nibyo umuntu ajya urukundo mu Faransa antabonye wa Faransa kaza arugarukanye agarutse agihamagara na yina ubwo nyine yarakeneye kumbona nta wamenye ubwo nyine ageze hariya arita hamagara abana twiganaga ati nabona na iraguti twa turi muri vacances ahita mu gatire mfite nimero urumva nabaga kwa Grand Frere Kabeza mfite nimero abana b'inshuti zanjye ntujye ubura ukuntu muganira mfite nimero tujya tumubonaho twaziguha bamuha nimero za Bercel dari dimanche abaramuhamagaye ati nshaka na irasi nzi bikini twarunaye noneho Bercel arampamagaye ngo ngwino ngo hari umuntu ugushakana ngo yitwa Haruna ntireka Haruna numvishe bavuga ngo yagiye mu France bakirasi mfata telefone aro aro Haruna ibiki biki biki mbabarira nze kukubona ndi bukorere tize kuri malaria malaria Kigali eh aho nibwo niho yakoreye gatize babaga mu rugonga ndavuga ngo ubu nibwo mbe mu Faransa ngo ndi ku kibuga cy'indege mbabarira mvuga se uyu muntu ahana uyu muntu kanjye kumureba kabisa umuntu uve mu Faransa akaba ashaka nayira uyu muntu kanjye kumureba ubwo kuva mu rugo twebwe byabaga ari intambara ntangira gushaka ibintu mbeshya impamvu nyinshi kugira ngo nawe ujye kureba monsieur le capitaine ari wowe ari wowe wabigira ute nanjye nye nubwo natangiye ndabeshya ndabeshya bampa uruhushya umve ngo naraje ngeze ku
ku mazi nta nubwo ngira nzi kuri malaria kugira ngo byumve twebwe ntago twapfaga kugenda ibaze gufata moto uri ku mazi ikujyana kuri malaria kandi yo kuri metero 2 ndagenda ndahagara mbona hari hari entraînement za Rayon hari abantu benshi kwa kundi babaje kureba ndarahagarara ndeba mu kibuga ndavuga birase umuntu avuye mu Faransa no wuhe usukwe nyine kwa wenyine yego ndabireba ndabibura ndangije ndavuga mbona amasaha agiye kugera gutaha saa 11 n'igice gutyo nahise manuka bakanitahire umuntu avuye mu Faransa simubona ndamanuka ngeze ku kuri la station yego mbona haje abahungu babiri biruka witwa Misi babanaga mu rugunga n'uwo batise kugiye kandi nti nimazanye ratubwiye ngo nitukumbe mu kibuga yari yambonye kare mwa bantu benshi urumva ni wose nabo yaka yari yayibonye ubuse ndi nzobe mba yari yambonye urumva ni wose babwiye ati mukeneye mu bwagara ndashe ngiye kubona umwana w'umuhungu ari kuza dusanga twe turi kuganira barashoje arajaje n'uwo mutima akazambwira nizere ko atari uyu nizere ko atari we yeseho abarambiye ngo ubuse ngo ko warugiye ngo tutabonanyije umutima wanje watenga ijo mvuga ntabwo ari urabona babaga bari gukina ibitaka ibiki nkabona ntago ari we muntu uvuye mu Faransa ndavuga nti Imana igira neza uyu muntu rwose Imana nkingira ibikarito mu maso aba atari we rwose abimbwiye ndavuga nti ye baba we mbese numva ni kwa kundi uvuga uti ndaferinze ndavuga nari njye amasaha yageze nubundi kandi yanageze reka ngende numvaga na umuntu muzabana ko kurabanza ugapinga naravugaga Imana mbore ntagiye n'umuntu umbona duhagararanye ndavuga nti reka nigendere reka ntege moto ati we reka nguherekeze aramerekeza ku modoka ubwo ariko yaransabaga ko tujyana mu rugunga haba nuwo munsi mbese namubonye atangira ubwo ntumbaze trick yakoresheje wisanga mu rukundo ensangamo urumva ko guhera uwo munsi uvuga uti ntabwo ari uyu kugeza uyu munsi wicaye hano kuri Moriox yarabaye papa w'abana bawe mwarabanye imyaka ibaye ingahe 17 turi kujya kwa 18 wow ni myinshi 17 experience y'imyaka 17 imeze gute umuntu ava mu Bufaransa aragaruka abona ikipe mu Rwanda simwe se ebyiri abona ikipe mu mahanga aba kapiteni w'amavubi ikindi gikurikiyeho aba celebrate aba umustari kugira ngo uzajye kuvuga experience yo kubana n'umuntu nkuriya Haruna mu byukuri yanditse amateka tuza no gukomeza kuvugaho cyane kuko numwe mu bakinnyi bitwaye neza kandi bari gusoza kariyeri yabo neza do experience y'umuntu n'abanyamuzi cyambere cyo navuga ngo azurukundo ya urumva kuva icyo gihe haraho wagiraga kumva natampa message ntago ndi buryame urumva ngo nibura ngo waba gutegereje aka message keza kashire urumva nyuma yuko nta natashye numva mbabaye ko nahuye n'umuntu ntatekerezaga ariko nyuma yaho somba sinzi ikintu yakoresheje byageze aho nkazajya nanirwa kuryama atamvugishije urumva bigeraho babirebire urumva twari nabato navuga ngo famiye zombi zitatwemerera kuba twakundana ngo tube twavuga ngo twabana kandi na kuri iki famiye zitabyemeraga twari bato njye navuga ngo twari bato kuko urumva muri icyo gihe ndibaza nifite imyaka 17 njye mumenya urumva nta pose yanshyiriyemo dukomeza gukundana mu rugo bavuga bati byibura umwana ararangiza secondaire ahita ajya kwiga université babonaga ngiye mu bugoryi ntazi buri muntu wese yabigiraho ikibazo cyane cyane famiye umukobwa bivuga iti buri uriya birarangiye urugendo rwo rugiye kurangira hariya gukundana n'umukinnyi byabaga ari n'ikindi kintu gasa neza muriyo myaka we umubyeyi yaravugaga ati ntago bishoboka bajya aho ngaho umva intambara za hato na hato ntiyacika intege tukazajya tunabonana rwihishwa kuko byabaga ari ibintu bikomeye urumva nawe banamureba kuriya bakavuga batireka mukinyaraje amukinisha muti ntago ari abantu beza ari biki biki biki
nanjye noneho bavuga nkumva bari gutuma mukunda cyane. Urukundo rukarushaho kuzamuka. Eh nkavuga eh muvuge murangize ubundi ku mutima muvuge ibyo muvuga murangize ubundi niba hadufite na gahunda twige nigendere. Eh ubwo turakomeza nyine turafosinga birangira nyine ari kubimeze ariko ubuzima bw'urugo bwe urumva ni ibintu noneho icyo gihe kwiwanyu bifuzaga cyangwa se bashaka ko wiga université college secondaire warabumviye urayiga navuga ngo ntago nabumviye neza nago nabumviye neza narababaje ariko nyuma Haruna yaje kubyumva ntangira kwiga kuri RTUC kiri RTUC hano Kicukiro ntangira kwigamo ibya tourisme noneho nibwo hahise hazamo guhita tujya Tanzania tugenda nanjije umwaka umwe turi twe tugiye gutangira umwaka wa kabiri ntago wambwiye mwari mwarabanye yari yarakwemeye gusabye mwarimije kubana twebwe twaribanishije igihe cyarageze uragenda usanga umugabo twaribanishije urumva eh twabanye kera twabanye bitaba urumva twabanje guhita tubana mu rugo baranyanze kwanza basa nkaho banyirukanye eh bararakaye cyane noneho ni inama bambwira ko bifuzaga umwana ujya kwiga muri university nawe urifuza kwibanira na Haruna wikundiye twabyifuzanyaga twembi naga njye byifuzaga gusa eh noneho biba ngombwa ko njyewe ubwo bakimbwira ati bankoresheje inama mu rugo baravuga bati nayira ntago uri kumva noneho mfite grand frère yapfuye ejo mundi we yari umuntu twatinyaga cyane wafataga ibyanzuro ikomeye baramuhamagaye baravuga bati ubwo icyo gihe bari bambuze n'ubwa mbere nari naraye hanze kuva navuka ku munsi yari bonane ubundi bonane twebwe famiye ko tungana turahura icyo gihe rero ntago nabonetse ntago wari urimo ko uri kumwe n'uwawe ushaka nahise nyine njye bonane nagiye kwishaka kwa Haruna ubwo nyine mu rugo barambura bararakara cyane babyuka bankorera inama uwo mu grand frère aravuga ati neyira yagize imyaka 18 afite uburenganzira bwo kugenda gakodesha gashaka haba nta mpamvu yo kugira ngo stresse abantu mbese bendaga kuzasara uwo mu grand frère aravuga ati yagize yabaye mukuru 18 ifite nagenda agiye gushaka habaye kudustresse nta santime ubundi yagiraga mu makosa eh ubwo ehana bambwira ibintu bi cyane none bakibimbwira nabibwiye Haruna arambwira ngo yizire bino nubundi bavuye kushaka ahubwo no twibaza eh ngo yizire ngo ngiye kukoherereza ngo sister ngo azagufate kajya ni blag yaraje ntiba nibuka neza mbanza twarahuriye mu giporoso sister we muto yimukurikira umugore wabakame turigendera babaga mu rugunga buriye mugore wabakame dusa nkaho twenda kungana kuko mbanza murusha umwaka umwe twahabaye ubundi twagiye kuba mu rugunga nk'abantu bagiye kubana ariko tukahaba nk'abana kuko naho hari kwa mushikiwe yego ari naho baba nyine turagenda nyine baduha icyumba twimwibanira nk'abana urumva twabanaga mu cyumba njye na Haruna nk'umugabo n'umugore ariko kumanywa tukaba nk'abana nyine nkabyuka nyine nkakora isuku nkakora iki nk'abana nyine barandera barakurira na Haruna baramurira batureriraho tuhaba nk'umwaka n'igice ubwo mu uwo mwaka n'igice natinzemo gutwita natwise nyine uwo mwaka n'igice mbanza ugeze mfite nk'inda y'amezi abiri ubwo twafashe umwanzuro wo kuhava nabwo tuhava batabishaka babonaga nyine tugiye kwangara ariko ubwo Haruna yarakinaga muri reyo ahamagarwa muri nasiyonari nta kibazo cy'ubushobozi cyane dufite tujya ndibuka twagiye gucumbika mu Nyakabanda tuhaba amezi ane noneho nibwo wagize experience yo kuba umugore mu rugo ugize urugo rwawe uratwite uri kumwe n'umugabo wawe nibwo bwa mbere twanagiye ambwira ati ubu ngubu dutangiye ubuzima bushya ubwo nyine nyuma y'amezi ho twicaraga avuga ati sinago nshaka uzabyarira
mu nzu y'inkodesha nyo reka du fighting turiye ko twabona bibura akazu kacu darangiye tuguze inzu iremera mu hagi bayita ngo kiburyara mu ruturuso ego niho nabyariye ramuze 2008 umba none nabyariye ramuze nyine du fightinga gucyo ubuzima burakomeza mumaze kugira umwana wa mbere murabana nk'umugore n'umugabo na urumva ko wiyakiriye mu rugo nabo bafite izindi fight zabo bakiriho ku mwana wabo wagiye batabishaka ego ariko turafightinga nyine gutyo turi babiri ubuzima burakomeza haba hazamo inzitizi amatatizo ntagajya bura ntagajya bura mu bantu babana kuko ntazi bana zidakomanya amahembe ariko hari akantu watangiriyeho ngo buriya agira urukundo Haruna mu rugo ni umugabo umeze ute ku mugore we ubundi akenshi iyo nta kibazo gihari wamubona anezerewe nta kibazo n'umuntu navuga ngo nawe ntagajya yifuza ko arakara nta kibazo gihari kuko nawe burya arakara nabi niyo mwakigira akara wenda mukarakaranye ubundi birahita haguruka kigendera iyo murakaranyije kugira ngo hatavuka ibibazo bindi ubwo kwa ko nange ndakaye ntago nkunda kuvuga urumva nta kintu byayumariye kuba yicaye aho ngaho ubwo rero navuga ngo ni umugabo mwiza ubushaka nyine kubaho ngaho none amplisi ufite umwana niwe nawe biranagaragara ku ma social media cyane we na Ramzi gurya banasa barasa Haruna na Ramzi barasa ni impangaye kabisa ubuzima bwaje kukorohera bakubwiye ngo umugabo wawe yimukiye mu kindi gihugu watekereje ngo ngiye kwimuka mu gihugu nabagamo nsiga umuryango wanjye ngo wose wenda sinzi na mwari mwarageza ngo mukamerana neza ngiye mu kindi gihugu ndi umushyitsi tugenda muva mu Rwanda ajya muri Yanga ajya muri Tanzania ndibanza ramuze afite imyaka ibindi baza bya 2011 ego urumva we yabanje kugenda we ego kuko ura mugabo wa mutwaye ura mwarabu yaje hariya mu rugo yaramujyanye arabanza arareba arabanza bigenda ute ntago yahitagurukana na famiye ako kanya atazi ngo azagenda bashyirehe bigende gute twamaze ukwezi twagiye nyuma y'ukwezi tumusangayo ariko nyine nta muntu n'umwe utakwishimira iterambere twahise twumva nyine ari ibintu bishimishije ageze ku iterambere runaka ubwo nyine turagenda tunagezeho tubona nyine n'intambwe irenzeho cyane kuyo twari turiho uvuze intambwe nibuka ko wabanye na Haruna akiri mu makipe mato izo za etenseri reyo atarajya mu mavubi yagiye mu mavubi muri kumwe bivuga ngo mu kujya kubaka izina kwe kumenyekana cyane kuba Haruna tuzi uyu munsi abanyarwanda bose bari proud yo kuba mfite nk'umuntu wabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu amavubi yarari mu buzima bwawe nk'umugabo wawe mwari kumwe iyo akakanya umubona hano ari n'intambwe yagezeho wowe bigutera iheshema cyangwa se ubyakirute njyewe mba numva rimwe na rimwe naramubereye n'umugisha yego kubera ko nta n'umwezi rimwe na rimwe wamubereye umugisha kuko warakubwira n'ubitabo by'Imana ngo burya ushaka umuntu akazakubera umugisha kuko urumva namumenye muri etenseri mumenye agiye muri reyo mumenye avuye muri ragiye muri aperi avuye murumva yagendaga etape par etape nta gusubira inyuma yego ava muri Yanga ajya muri Simba urumva byari kumbabaza iyo tubana akagira uzi ko hari abakinnyi benshi batangiranye batanashinye imyaka itatu batari muri kariyeri hari n'abavunitse bakagira ikibazo ariko navuga ngo ngiye kuva twabana ikibazo yagize cyane kikatuma adakina n'imwe igeze kuvunika ari igisenyi ari aperi na itenseri yambaye icyo gihe ayimarana bari bamwe ngo aramara amezi ariko ayimaranye nk'ibyumweru bibiri kandi ivaho arakomeza arakina navuga ngo Imana niyo navuga ngo yadufashije cyane ariko nanone hari igihe umuntu aza mu buzima bwawe akakubera umugisha hari muza muzanga rika akakubera ikibazo akakubera ikigeragezo yes nawe yakubereye umugisha nange yambereye umugisha kuko yatambereye umugisha ntago yatwe kwa dufite n'abari abana kuko nashoboraga kuba twana abana tukaba twana tandukana vuba cyangwa se nkaba nta n'umwana n'umwe mfite
navuga ngo yambereye umugisha cyangwa abana n'undi muntu ntitubyara abana nkabo mfite avuza abana reka tujye tunajya kuri etape twite tujya muri the twins aka kanya turebe ko Haruna na Naila cyangwa se mama Ramzi na papa Ramzi bagira umugisha wo kubyara abana b'impanga reka tujye kuri iyo experience ari nayo twinjiramo cyane nk'ikiganiro nyirizina cya the twins wabyaye mwana wa mbere umubyara ari umwe ubyara utwite inda ya kabiri bahubwira ko harimo babiri do experience y'ibyo bintu bibiri bitandukanye yonanye nimba samanza amenye nanjye we ubuse wa ubuse nakubwira ko harimo iyihe bana abana rero bose bagiye bafite ibisobanuro yego Ramzi twamubyaye tumubabashye urumva twatinze kumubyara kugera naho arakara cyane aravuga ati weho nagushaka kumbyarira bona amaze kuyibona tukoze turi kwa kundi yirenza tukatujya kwa muganga bakaba rero bahi igisubizo negative buri kwezi negative ageze harabihaga kandi yumvaga bishaka cyane cyane noneho amaze nanasamye bamuhaye positive agira ngo negative twageze imbere n'undi tutavugana yagendaga nka hade yande hano nyuma aza ati kuzi ko ati yisubiza ari positive kwese dusubira kwa muganga tena urumva yarababayira muzi ku buryo ngiyewe mubyara yari yavuze ati nzashaka kuzakurikiza uno mwana afite imyaka 7 umva ukuntu imana yumva kubi niko yabigenje afite imyaka 7 kuko yumvaga ko ashaka kumwinjoyinga wenyine ntane yaramubabaye noneho akeneye n'umuhungu bari nawoza urumva ko uwo arukwi kwamutwise n'ubundi akenewe pe umushaka pe ya myaka 7 koko yari kubisa yabaga ari muri lokali nkamubwira nti ngiye burayo ko nshaka nifi nkabonaje afite igikapu yatorotse icyo uzaje ushaka kujya bari cyuza uzaje ukivuga umwana tuzagira ikibazo ayo kamana ariko diseruna n'umugabo mwiza umva abaravutse nyinarishima bisanzwe nibiki izi mpanga rero zijya kuza yajya gicira akavuga ati shana iri atubwizanye kuri ngiyewe ndamutse nkubaganye nkatera umukobwa ndakambwira ko ari impanga nahita murongora ati kuko niko ndashaka impanga byahataje ati kuko nkundi impanga irwaga bivuga utarazi ibisama utarazi ibyara ari nazi ibyara ariko muri famiye yacu zibamo nyinshi ariko nta nubwo navugaga ngo nzazi ibyara urumva na grand sœur yarazi ibyaye na grand frère yarazi ibyaye ariko ntago wavugaga ngo urishuwe kuzazi ibyara ubwo nkazajya mvuga nanjye narasengaga nkavuga nti Imana ntariko se ubu aho kugira ngo bazaze higa ubundi wabaduhaye mu rugo kugira ngo azamatere hirya amarike wabaduhaye mu rugo njya mvuga ngo Imana mbanza yumva njyewe bigurutse ubwo tubaho atangiye kuzavuga ati umwana yize imyaka 6 noneho kandi yarifuzaga 7 atangiye kumwe ngo akuburira ngo ubona Ramzi adakeneye ngo mushikiwe ntangira kuvuga Imana yangiye kunasa akazanjyana kwa muganga bakavuga ati nta kibazo afite mutegereze turebe tuza kujya kwa muganga umwe hari niba ari kuri harmony ego twaraje inaha muri vacances atubwira ikizamini tuzakoresha atari ko sinshaka ko muzagikoresha Tanzania azaze nkimukorere twari twarasubiyeyo igihe kigeze Haruna arambwira atumva uzageyo buriya ikintu cyerekeranye no kuvuga ngo umwana cyangwa ibiki teka nshaka amafaranga ujye mu Rwanda ukoresha kiriya kizamini tugiye kureba itike dusanga ngo ni amadolari 600 niho yageze arambwira ati rero aya mafaranga ni menshi ntabwo uzafata amafaranga y'itike 600 ufite uzakenera nayo ugenda ufite uzagenda no kwa muganga reka dushake ivuriro ryiza inaha tujyeyo yahise abaza hari umushuti we gutya aramubaza amubwira ivuriro ryari ryiza cyane ni ry'abafaransa hariya umva twagiye dusanga ndatwite wapi wahaumva ubwo kandi ngo tugiye kwisuzumisha ngo icyakizamiye kuba ngo urebe ni ikibazo waba ufite dusanga ndatwite ndayikwezi n'ibyumweru 2 duhita twikanga ahita avuga ngo ariko ngiye nabibonaga abagabo ndabakunda cyane si urati ngiye bati nabibonaga ati suzi ko nakubwiraga ngo urimo uranabyibuha avuga
ubwo ubwo bahita batubwira ati ahubwo ni mugoroba babyaye mu gitondo ahubwo ni mugoroba muze kuza turebe mu nda uko bimeze twaragiye turagarukana sibarebe de mu cyuma nibiki ati sahubwo ko turi kubona abana babiri ehe Haruna ati oya ati ntago bishoboka yariciye nkawo ati reka reka ati babiri subwa mwabibona gute umwana afite ukwezi ahita bamubwira ati ndamubwira ati none se ko tubona umwe ati ibyo tubonaho umwe ati turi kubibonamo babiri avuga ati pas possible noneho ugahita bamubwira ati sahubwo iwanyu ninde ufite impanga muri mwe ninde ufite impanga wabo ahita avuga ngo twese barazifite ngo famille zayifite ubwo dutangira gukurikiranwa gutyo bavuga ngo itandukaniro ry'umwana impamvu itandukanire ni munda wowe wowe nk'umubyeyi wabatwise experience yo gutwita umwana umwe no gutwita abana babiri ntago turagera kuri experience yo kubabyara no kubarera kubatwita ntago ni kwa kundi wishyiramo ko ari babiri ukavuga uti ah ubwo gakubitiye hano ni kamwe naka ni kandi ariko ubundi ntago navuga ngo wamenya ko ufite babiri ndibaza bari ababyeyi bacu bakera bajyaga kubabyara batazi itandukana uko bafite babiri cyangwa umwe akabagenda akabyara umwe akanataha oya hari n'igihe yatahaga akaba yanamubyarira mu nzira kuko yabaga hataraza uyu izi experience zo kureba ko ari babiri niyo mpamvu rero utamenye experience cyangwa umenye ngo itandukana uryo kuba ari babiri cyangwa umwe ntari bari hari ahubwo uko tuba twabibonye ntabwo inda eba ari nini kurusha ya indi imwe yari nini cyakose kukuruma hano harimo ibiro bibiri tuvuge cyangwa bitatu by'umwana umwe ako ntuhagomba kujyamo bitandatu oya nago navuga cyane kuko nta n'uwamenyaga ko mfite babiri nari nananutse nari muto noneho ikirenzeho buriya ramuzi yaje abarusha ibiro ramuzi namubyara afite ibiro bitanu amagarama ijana bariya babiri mbabyara bafite bitanu byuzuye bombi urumva njyewe nta rero bagiye bajya no kumbaga baravuze ngo tugiye kubanza ngo ngutwite impanga babonye impanga kandi urarazifite ntago byari bikabije cyane ariko ubwa ku giti cyawe uhita wumva ko bikabije uhita ugira uburemere bwawe ku giti cyawe nyine turabyumva nyine tugiye kubabyara rero tugeze kukubakira bombi ijoro warara gufite umwana umwe ukuntu wonsaga umwana umwe umwararira ukaba yasinzira iyo ufite impanga ndizera ko umwararira wa muryamisha hakabyuka undi ese nawe bariraga rimwe baje basa hari ababyeyi batabasha gutandukanya ababana ewewe ahubwo nuko nagize amahirwe mama w'akazi byari bikomeye urumva nyine namaze kubabyara ni papa niwe wafashe bwa mbere umva yanamugishije kuri telefoni barimo barambaga urumva yari ari aho hafi kubabyara nyine ntago byagoranye cyane kuko ahantu bari bari kuba kubikorera nuko haba harimo n'Imana ariko haba hari n'abantu bafite ubumenyi bwinshi nagize amahirwe bose bavamo neza nta kibazo bafite bahita bambwira tubyaye udukobwa twiza cyane urumva basa urumva kugira ngo umenye ngo wonkeje uwuhe babambikagaho rimwe kabiri baza kunyigisha ukuntu ngomba kubonsa ariko nta n'amashire kubundi njye ngira menshi ubundi batangira abana banjye bose batangirira ku mata ubwo nyine ntago twamaze no kwamaga iminsi myinshi n'ibiri duhita dutaha kugeza mu rugo rero b'abana basa gutangira kubatandukanya hari akenshi usanga umumama abasha kubatandukanya papa ababyaye ntabatandukanye ubundi ni ukubera iki habaho icyo kintu njyewe navuga ngo impamvu ni uko umuntu aba umubyeyi w'umugore aba ariwe wirwanaho cyane kandi noneho papa wabo we urabizi n'akazi ke ntikamwemereraga kuba mu rugo igihe cyose we niyo yagendaga akamara ibyumweru bibiri byabaga bigoye yarazaga nyine akavuga ati ariko tunguru natika tuyu natifa ariko umwe ni atika undi ni atifa ariko mama wabo nyine tati nyirakuru nyina wa Haruna yari yarambitse umwe akadodo kugira ngo nyine ajye amenya ngo uyu ni gakuru uyu ni gatoya yazanye nyine ngo by'abakecuru abambika akadodo ariko ni nawe ubazi cyane no kuri telefone arabazi buriya tatu warabazi kubarusha mwese yabo niwe muntu utajyujijwe nimba abonye iminota mike twamaranye kubatandukanya sinabishobora
ni utajujijwa no kuri telefone ubundi ngiye kuri telefone nanjye ubwanjye arivuga ndamubyaga tembwa ngo ndatika bavuga kimwe sha ubu ngubu imyaka amaze kugira haba harimo ukuntu umwe avuga uramwumva umwumva harukashabutse hari ukubwiza ukuri cyane uhita uvuga uti uyu muntu tu uranatifu umwe undakaba tuje ariko ubundi imbere yewe we muri uko gutuza sasa no gushabuka cyane abana b'impanga benshi basuka kunda guhuza ibintu byose icyakabiri ngo agomba gukundana cyane iyo ntuza urayibona mu rugo nka mama wabo ubona bafitanye ubumwe bukabije kurusha uko babujyana uko umwe yabujyana na ramzi birenze bikabije birenze bikabije barakundana umva sha umva ni impanga birakabije cyane birakabije barakundana ku buryo nibikorwa bari bimwe no mu ishuri nota barakurikirana tugeze inaha twabajyanye mu ishuri directeri arabatandukanya aravuga ati njyewe ndashaka kugufasha abana ngiye kubatandukanya nimbona byanze nzabasubizanya ati kuko abana b'impanga umwe y'umubwiye nabi mwarimu unde atapozisiyo reka tubatandukanye turebe barabatandukanyije igihembwe cya mbere umwe yaje ari wa 11 ndaza niba ari 20 bangahe noneho directeur arambwira ati bati bya bintu nabibonye ati ndabasubizanyije rwose mbashyize mu ishuri rimwe yabashyize mu ishuri rimwe baza bakurikirana urumva noneho kamwe kasogaga mu ishuri kakabanza guca ku ishuri rya mugenzi wako n'abarimu bose bari bamaze kubibona bavuga ati rwose abantu bantu turi kubagora bakazajya bahurira kuri toilette batabivuga bakaganira bakaza bafatanye udutoki mbese bari barataye umutwe rwose barabasubizanya uba baraba bameze neza ariko nabwo bataba bafite ibirego bavuga bati njyewe mwarimu yanyicaje inyuma ati kari imbere ati cyangwa uziko atifa bamukubise kubera gukubagana mbese iyo bakubise umwe undi ntabwo aba affected arababara nyine ibyo ni kukubwira abamubwira ngo ngo wazajya ureka ngo baravuga ngo aradiranja cyane urumva uwo gakuru aba ariko mugira inama ngo batamukubita kuko bamukubise ni ubabara uyu ushaka no kumubwira nabi uvuga uti ngiye kumukubita wasohoka hanze zi kugiye kuzana inkoni akaza mwigira cici kari sigaho atagukubita umva amuhoza mucecekesha yanamufata no kumuntu nimba wanze uzi kugiye kumukubita kuko ari kurira yahaza kanamupfuka umunwa kugira ngo utabyumve batamukubita bivuga ngo icyakora ni ukumudefanda ubwo bumwe bagirana ubwo bucuti bagirana ntabwo bwafekta umukuru akabona ko ari wenyine ramuzi ramuzi arabakunda ramuzi nawe arabakunda kandi nawe ubona bamukunze kandi noneho hari abamuta cyane urumva ntabwo bagirana imikino ya hafi aho ngaho ariko urukundo baba barufitanye kuko urumva kubera ko abaruta cyane abayumva ari bato cyane nabakunze nabo baba bumva nyine baba bavuga ni kaka yetu ntago rekare ntago ahubwo baba bamuseka wenda nk'ikintu cyangwa se nka gutya bo bamenye ikinyarwanda waravuga bakaba baramusetse bati uramwumvishe ati nta n'ikinyarwanda azi ariko ntago hari abantu twize kuganira b'impanga bakuru bamaze kuba abapapa bakuru bombi ni abapapa bakuru bafite ingo baduha experience yabo ari impanga kera avuga ati ababyeyi ba kera ntabwo bari bazi kuduha agaciro nk'impanga ariko bagaruka no kukubu atusanga abantu b'ubu ngubu n'ababyeyi ngo nibo batuma za mpanga zidakundana ikintu namaze kubona kuri wowe ukunda kubambika imyenda isa abatambara imyenda isa ngo akenshi bakunda kuba affected avuga ati ntabwo iwacu bakunda kutwambika imyenda isa kugira ngo babashe kudutandukanya ngo iyo mama yabaga twambitse imyenda isa ntiyamenya ngo wakosheje utuntu nk'utwo hari ahantu kwambika abana b'impanga imyenda isa hari ukuntu bibongerera urukundo njye mbona birimo kuko bo ubwabo niyo bakuze cyangwa baciye nko ku bantu babimenya vuba ko ari impanga kubera ibyo bintu kuko baca nko ku bantu ugahita ngo bano bana ni impanga bano bana ni impanga noneho bibajya mu zuba kumbi abantu b'impanga n'abantu bambara ibintu bisa urumva bikagera naho hari igihe nshobora kujya nta myenda ya caguwa nabonesa hari igihe nshobora kubona udukweto twa caguwa tubiri tudasa ariko tumeze kimwe cyangwa tutanameze kimwe ubu nibwo ntangiye kubikora ndazigura bakambara nk'abasitari niko nabyita bagiye muri kiri umwe akambara nk'icyo nanjye nkaguhiye ntabwo bambara ibidasa yego
kugira ngo bombi babyambare umwe yambara urwundi mbese nuko nguko nta kintu na kimwe bagira kidasa nta size bagira zitandukanye nuko ngo ufashe niwe wambika umuntu ntago bavuga ngo iki urumva ngiyewe mbona bitango nabyo bituma baba close ntago nago navuga ngo ngiye mbona nubundi kutabambika imyenda isa ari ukubahemukira urumva ariko nubundi nanone ugasanga nyuma yaho urihemukiye kuko hari igihe bigera ntubibone ntubwo ndabigenzane ibintu bidasa ushaka kugira amafaranga y'umwenda umwe ukaba wawugura nundi ukawugura bisanzwe abana bakambara ariko iyo bamenyereje kuri ari bato mana yanjye niba ubona ari bakuru banambara iherena zisa unawubona bari close cyane ubwo ni ubuzima ni experience yo kugira abana b'impanga mu nzu ni experience yo kugira abenshi babyita ngo ni umugisha ngo urenze ku wundi mugisha nawe niko wabibonye birenze umugisha ni umugisha cyane kuko Semana ya waba utwita mu mezi 9 ukabyara umwana umwe ikabago hari babiri mu mwaka ukavuga ngo si wavuga icyo Imana rwose ni seriya hubwo wow abantu bafite impanga rero turabasuhuje cyane kandi turabakunda tuzakomeza kwakira nyinshi reka duse nk'abasoza ikiganiro cyacu tugaruke ku buzima busanzwe butandukanye bwa mama Ramzi ariko by'umwihariko na baba Ramzi mugabo mwashakanye papa w'abana bawe ari gusoza kariyeri ye nkuko yagiye bigaragaza afite ibitego 105 ari mu mavubi yabaye kapiteni y'amavubi igihe kirekire yakiniye amakipe akomeye mu Rwanda ndetse n'amakipe akomeye mu gihugu cya Tanzania ari nayo yagiye amenyekanamo cyane bivuga ngo ni ukuduhesha n'ishema iyo bavugaga ngo Haruna Niyonzima ntabwo bavugaga ngo uturuka bavugaga uvuye mu Rwanda ugasanga bavuga barimo bafata ukuntu bamufata cyangwa se afata nk'u Rwanda muri rusange uwo babana rero mu nzu uwo babyaranye abana umugore bashakanye agiye kutubwira uramuha iyi mpanuro urabwira icyo abanyarwanda muri rusange muri no kariyeri umugabo warimo arasoza Sibaza ko gikomera. Iyi kariyeri mwayibanyemo muyisangira n'amakabisi n'agahiye, muyibanamo muri buri byose, ugiye kutubwira muha ubutumwa gira icyo umubwira muri iyo kariyeri gira icyo ubwira abanyarwanda, ariko by'umwihariko urabanza ukibwire Monsieur le Capitaine. Capitaine. Félicitations kwanza. Ni iby'agaciro. Nibyo nakubwiye ko abantu batangiranye n'izisaha hari benshi batari mu mupira w'amaguru n'iby'agaciro kuba yarari no muri umupira w'amaguru no myaka ingana gutya kandi abirimo neza navuga ngo icya mbere ni ugushima Imana kuko yagiye anayiragiza kenshi umuntu yavuga ngo Imana yabigiyemo iramufasha muri byose nubwo natwe nk'abafasha ubudasiba kuvuga uti mu gitondo nta buriyo godiyo mu gitondo nta buriyo jezi nk'umu Teresa zituma kavuga ati wa mugore ya mapasa ari gutuka uvuga ngo ari ya mapasa wagize mu ruhande do inama wambwiraga siho twatugeze hagira umaze kumugira inama ku bijyanye na kariyeri yakoze ndetse n'imyaka yaramaze akina n'uburyo ki agenda agaragaza ko asoza kariyeri ye neza nyuma yo kuva mu kibuga wowe nk'umuntu mwabanye nk'umugore we nka mama w'abana be urumva mugira ihe inama y'ukuntu yakwitwara mu buzima bwa buri munsi ubundi ibintu byose bajya bavuga ngo bipfa mu iterura cyangwa se bigako ubundi fondasiyo nziza iguha n'iherezo ryiza navuga ngo bitewe n'uko yatangiye neza agejeje n'ahangaha bimeze neza njyewe navuga ngo ashobora gukora ibindi bintu bijyanye n'akazi ke yakoraga ashobora kujya mu bindi akagira bizinesi ze zindi yakora navuga ngo namwifuriza kubyitwaramo neza nk'uko n'ibindi yabyitwayemo neza akaba umupapa mwiza akakomeza kwita ku bana be akabarera umuryango we akasaza neza nyine akaba mu buzima bwe nawe uzamufasha gusaza neza ariko of course ntabwo naba naratangiye ngo sinsoze
Ati saratanye ngo sisoze. Hari amakuru yize gucishikana nko mu myaka ibiri ishize acicikana mu binyamakuru bitandukanye abanyarwanda bigiraho dute ndetse n'iki ngo Haruna ashatse undi mugore byagenze bite wowe bite? Ayo makuru? Ari wabonye hari icyo wabubiziho? Ayo makuru njyewe ukuntu wayumvishe nanye niko nayumvishe. Ariko njyewe nta nubwo byize binjisha ati kubera ko maisha ayo tumeya pitiya sana. Kubera ko kukurumva n'ubuzima bwa baba stari nyine. Ni kwa ngo hariho hari n'ushobora rega kubivuga kugira ngo yipromoting. Ishakire promotion. Kuko umuntu njyewe rero sana nago byigeze bimfataho kubera ko numvaga ari ibintu bavuga we ku giti cyane nago yaje ngabimbwire narabyumvishe nanjye nk'umuntu ndamubaza aramakanira kanaguhakanye nibyo wemeye nagombaga kwemera ibye nta wundi umuntu arigomba kwemera yaba amafoto yaba iki njyewe amafoto yarambwiye ngo ni movie yakinaga nabyo byashoboka ko na movie nazasigaye azikina ubwo wavuga iki ubwo nyine nahise mvuga okay niba ari muvi nyine ubwo ngo urabyizeye urabizi ko ari wowe wenyine rukumbi umugore wa Haruna ku ino saha icyo kibazo bambaje cyaba gikomeye kubera ko umuntu umwe rukumbi mu buzima ku ino si ndumva naba ngiye kugisubiza ikintu ikintu bitari byo kuko ntago nakubwira ngo ndumwe rukumbi ku mutima wanjye ngenzi ko nge ndi nick ni nge ngenyine ariko kuri we I don't know urumva kuri we nawe wenyine ni kubizi nako bigomba kumera ni nge ngenyine n'iki kintu yigeza akora mu buzima bwa gukumbakira ko babaje mu myaka yose mwabanye nyumva icyo kintu nicyo cyambabaje nzi ko ari cyo kuko nta kintu yigeza nkorera the special cya navuga ngo nazibuka ko cyambabaje cyane oya ntacyo ahubwo ayo makuru njye ntiyabona kuko ntago nzi ibintu byo kuvuga ngo ndakare nago kuko nanjye nakiriye telefone nyinshi nkumva biri kunera stress urumva icyo nicyo natekereza mvuga ni kuko twari twarasezeranye numva nicyo navuga ngo cyari kuba kimbabashe urumva ariko nyuma yo kubimaza mbwiye gutyo ndavuga it's okay ngo ndasigara nzi ngo nayira ni nayira wenyine wowe nusigara uzi ngo uramufite n'undi je m'en fous ati je m'en fous wakoze cyane mama Ramzi wakoze cyane madame wa capitaine wakoze cyane kutuganiriza udusuhuriza abana barimo impanga merci beaucoup namwe mwakoze yes